kiziya gaturika imihango ikora neza neza ihura ni yacu nuko babishize mu bajya bazungu nyine tukabaye twambaza abiwacu tukabibagirwa tukambaza biwawe nubwo ari je abazungu bavuga ko uyu muzungu wabapfuye abari umutagatifu none twega abacu bapfa b'abanyafurika bakatwita ngo turabazimu arabibwe arabambuwe kusingura ibibanze n'amazu bikagurishwa yabiyo nyatsi se mu nsengero impamvu wumva ngo birukana imyuka mibi ntago ari kwirukana bure imyuka mibi yundi cyangwa se abakurambere muri make banga urusaku ariko twiga abapfumu nitwe nuza hano nkakuragurira byari bigeno ryawe amadini yaje ejo bundi ataraza subundi twabaho dute Imana yacu yari iyi atari ibi ngiye abazungu batuzanyemo by'intu zo kugira ngo twibagirwe imico yacu tuyoboke iyabo sinabihakana ko ashobora kugenda bakamusengera aho gusenga ni ukumuvanaho imyuka imuriho ntabwo ari guhindura ryagenda nabo bamaze abazimu nongeye kubashimira abakunzi ba Kwezi TV abantu badukurikiye bari hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye abantu bari muri Amerika, Australia, mu Bushinwa, Malaysia, mu Buhinde, i Burayi, mu bihugu nka Belgique, France, Norvège, mu Budage n'ahandi mwese tubona yuko mudukurikira kandi tubona ibitekerezo byanyu uyu munsi turi kumwe n'umuvuzi gakondo abandi babita abapfumu sinzi uko wiyita aradusa kutubwira wowe wiyita gute yitwa Eric Kavamahanga wowe wiyita gute wenda yo ku isi umupfumu nta kibazo oya ngiye nta kibazo bintwara kuko nyine izina ni rikujije kandi mpanga Eric abantu benshi iyo uvuze umupfumu bahita bumva umutekamutwe umujura hari n'imvugo abanyarwanda bagira ngo ngo ibyapfu biribwa n'abapfumu ibyo byose bivugaho iki Ndiruva uri wese avuga ibyo ariko buri uvuga batarabona abavuga ibyo ngo turabateka mutwe ngo turabisaba ngo turabajura ntabwo ariko biri gusa nyine sinabihakana hari n'abakora muri ubwo buryo ariko buriya ikintu cya mbere gihesha umuntu amahoro no kwizerwa ni ugukoresha ukuri mu byo ukora no kujyana n'akazi kawe karambe niba ushoboye ikintu vuga ko ugishoboye niba utagishoboye mubwire ko udashoboye icyo kintu niba ari uburwayi runaka umuntu waje akugana agusaba kumuvura ukabona utari ubushobore mubwire ko utawushoboye nyine niba ubushoboye mwemere ko ubushoboye umufashe buriya bivuga ntabwo baba bakagira icyo bamenya umuntu ashobora kwibaza ngo kubera iki usanga nko mu Rwanda nyine kumva ko umupfumu n'umuntu umumenye amutinya cyangwa se yumva ko ari umuntu mubi ibyo bintu byaturutse biriya rero mbere abazungu bataratugeramo nkatwe abanyafurika twari dufite imana yacu twasengaga nta kibazo twagiraga hari imico twagendaga gakondo iyo mico gakondo abazungu nibo baje barayivangavanga bazana ibintu byo kwanga ibyacu tukemera ibyabo nubwo hari igihe abazungu bavuga ko uyu muzungu wabapfuye aba ari umutagatifu bakajya bakadushyiriramo ko tugomba kujya kumwambaza haba mu kiliziya n'ahandi none twega abacu bapfa b'abanyafurika bakatwita ngo turi abazimu turi abantu babi n'ubakoresha n'uwabambaje bakamwita ko ari umuntu ukora ibintu bibi ko umuzima mufite ko umuzima ukora ibintu bibi ariko ntabwo ariko bibi hari umuzimu nta muntu wese upfa abure gutaba umuzimu niyo umuzungu yapfa mu muzimu yaba n'umunyafurika twese turi bamwe ni uko ari ibintu nyine baje bakatwinjizamo bakatwinjiza ibintu by'amadini kubitewe n'inyungu zabo gusa ariko ndakeka ko nk'abiriye ibintu bavuga ngo gutambagiza ngo amashusho ngo mutagatifu runaka nabo bamaze abazimu ni uko bo babuzanye mu isi seme bo bakabyita neza bo bakabishyira mu byabo nyine nabo tukambaza imandwa z'iwabo kuko bagenda bitwa babungana ngo bikira mariya bamukatana buriya natwe mu muco wacu wa kinyafurika cyangwa se wo mu Rwanda igihe cyagenda tugasohora imandwa tukigoraga dutambagira niyo mandwa umwana yaba yavutse tukayimwitirira ariko ubu ngubu urumva ngo amatagatifu ngo amapagani ibyo ni iby'abazungu bazanye ubundi cyane iby'abagabo ni amacakubiri
abashaka gutwanyisha ibyacu ngo dukunde ibyo wabo tuyoboka idini ryo wabo igacu tugibagiye n'impamvu ubona hanze aha ngaho ari ibibazo byinshi usanga umuco barawutaye usanga indwara zabaye nyinshi ugasanga abazimu barabatera byinshi cyane ubundi cyane ntibyabagaho hanyuma kanyuma impamvu twibuje kuganira kuri iki kintu hari imvugo zivuga ngo abapfumu kubandwa guterekera nyabingi ibintu byari byiza cyane abanyarwanda babikunda hanyuma abazungu baje basanga ni babikomeyeho bashaka kuntu babaha ibijyanye nabyo ibyo bintu nibyo buriya bora abazungu ari giye bavuga ngo imana ngikorera mu bazungu kubara n'abanyabwenge babaraje babona ko umuco gakondo w'abanyarwanda kututawureka kandi kutubeshejeho neza tubanye mu mahoro bo bazana gahunda ivuga ko bagomba kubihindura mubo mu byabo ariko umuco ugagumaho ukagumaho ariko mu kitiriro cyabo ubwo ni nka gute ndo guryo nk'aya izi gaturika kiziya gaturika imihango ikora neza neza ihura ni yacu nuko babishyize mu banyabazungu nyine tukabaya twambaza abiwacu tukabibagirwa tukambaza abiwawe none se ubwo ndavuga nka kiliziya gaturika nzi ko mu myemerere yabo umukristu arabatizwa hagakomezwa bafite ibyo bita gusibwa ivu n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo bihuriye n'iby'abapfumuza buriya nanone dusubira inyuma hari amazina avuga ngo ni amapagani ngo nandi ni amakirisitu ayo makirisitu si n'aya ni ya mazina bita abana muri tuba twitiriye abazimu b'imahanga ugasanga nkaho bitwa kanyamahanga erike ubwo erike baryitira kirisitu noneho reka wenda duhindure izina uramutse witwa uw'imana uw'imana ryabiri pagani hanyuma erike rikabiri kirisitu kandi uw'imana ryo ririmo imana buri ukuntu bigenda buriya abazungu twebwe umucocu wa kera nuko abanyarwanda bari babayeho bo nimba basoraga imandwa habaga hari n'abana bavutse icyo bita kubatiza nyine nk'uko muri gatulika nabo babatiza bakitirirwa abanyabazungu kubatiza mu buryo bupfumu ni nk'icyo ubwo babigereranya umva nimba basohoye imandwa iyo mandwa iragira umwana bayitirira kubatizwa ubwo ni kimwe no kubandwa kubandwa ni ukugira ngo imandwa ikakire ni kimwe no kubatizwa niko kubandwa mu kinyarwanda cyacu rero abanyabazungu ni ukubushyiraho ngo yamaze kugahanga kugira ngo baguhe iryo zina nyine ifate impamvu ubona no kwa padiri haba hari mise ikomeye cyane ngo bagiye kubatirisha ibirori byabaye ibirori natwe babaga bagiye kwita umwana wenda imandwa bagiye kwitirira imandwa yavutse uwo munsi naho gukoresha ikirori tutambagira wenda nimba dute muri aka karere cyangwa se muri umurenge wa Jabana umurenge wose tukawuzunguruka cyari umuco ntawadukumiraga ugasanga umwana tumwitiriye imandwa runaka yavutse icyo gihe noneho ubu ngubu babizanye babijyana mu kizungu imiterekere yose ibaho twebwe twagiraga mu kinyarwanda cyacu umuco wa kinyarwanda yose yagiye mu kizungu ariko nabwo turayambaza ariko dukambaza iby'abandi ibyacu byo tukabitera umugongo ubu ngubu inkoko nziza batuzaniraga zijya kwa padiri urunyanya rwose rurobanuye urujyana ku ruhimbi kwa padiri haba ariho uruhimbi kandi natwe mu muco haba uruhimbi n'ubundi uruhimbi ku buryo bavugaga ati wenda imvura ntigwa abantu bakikonye wenda nk'umudugudu umwe bakazana ituro nyine bagashyira ku ruhimbi bakaza gusaba imana y'u Rwanda kwa padiri naho ibyo biba bijyanayo nabo bafite uruhimbi rwabo urumva ko umuco wacu bawujyanye mu bazungu kuko abazungu babonye ko nyine umuco wose tutawureka padiri reka tubafashe noneho tubishyire muri gahunda yacu ariko bikomeze bigoreho buri mugisha yose yigirayo yagumaga ko natwe twayibona iyo ikajyayo niyo mpamvu ubona tuhorana ibibazo ariko bo nta bibazo bafite hanyuma se ubwo bishoboka yuko umupfumu nkawe kanyamahanga waba ukora ibyo mihango y'ubupfumu warangiza ukajya no mu kiliziya ukajya gusenga ukaba iyo kiliziya buriya ni nk'iyacu nta kibazo cyanjye na kiliziya rwose kiliziya natwe ni nk'aho duhura neza cyane kuko imihango bakora ikibazo ubwo ni inyito ikibazo ni inyito kandi n'ikindi kibazo nanone kirimo
nta n'ikibazo nuko bonyine babijyana muri system ngo yo gusenga sibyo bakabyitira gushyo ariko n'ubundi natwe iyo tugiye kwambaza abakurambere bacu ni nko gusaba ni nko gusenga gusenga ni ugusaba gusaba icyo udafite kugira ngo ugihabwe none se kuki abanyarwanda benshi bishyizemo ko umupfumu ari umuntu w'umugome w'umurozi nyine bya bindi abazungu babazanyemo bakumva yuko abazimu babo ari abantu babi azimu ngo ni bimwe mwita batagatifu ku bazungu bita batagatifu none bakumva yuko twebwe nimba umugore wawe wapfuye cyangwa se umugabo agapfa ubu batabaza bakamufata nkaho ari umuntu mubi uwo muzimu ari umuntu mubi ari umuntu wica ari umuntu ugirira nabi abantu noneho twarangiza kandi nabwo twumva ko twanze ibyacu tukajya kwemera iby'abandi tukajya kwemera amatagatifu ngo dusabire aho yavuze ati wenda nka Theo uri umuzimu warapfuye aho yaje ngo agusaba ari wowe kubera ko ari nawe muhuje imyemerere na gakondo ntabikora akajya gusaba abandi ubwo ugiye gusabira abandi ya migisha ntabwo izaza kuri wowe izaza kuri wa wundi nyine wa wundi ufite uwo mutagatifu nyine igisekuru cye kuko nawe ntacyo ni mpamupfana mpamupfana ikizi ahubwo wagukoresha ntikizi nka kwa kundi nyine natwe tugira ikirori hakazamo abantu nyine bakabyinira abakuru ubwo nawe ubyinira abakurambere bo hanze ukabashimisha none hahandi baturuka abakurambere bakarushaho kunezerwa ariko se mu by'ukuri abapfumu ntabwo baba baroga ntabwo bagira nabo abantu izina umupfumu ntubona turanahera hano mu murenge wa Jabana utuye abantu bagufata gute uyu njyewe ni umuntu usanzwe uvura nyine ntabwo abaturanyi batinya bati uriya nyine ngo utakuzara gutinye kukumva izina umupfumu utawumva ko ari ikintu kiremereye ariko kubanze cyangwa se nabo nabaza uri kuri nta kibazo cyanjye kumva ko nawe iyo utaravugana n'umuntu mutaraganira umwifatwara ukundi kuntu ariko ubuntu umupfumu uri izina umupfumu ni ugupfuma ukareba ikintu undi wundi atabona ubwo bihora n'ubuhanuzi mu banyamatorero abanyamatorero nabo barahanura ni nkabo nabo ari abapfumu sibyo uba abapasiteri nabo buri ni nk'abapfumu kuko nabo bareba ibintu uba utakibonaho cyangwa se undi muntu w'umuryango batabona ariko wowe umwe w'abapasiteri akabibona kuko ikintu turusha abapasiteri niko tubibona tukabasha no kubishakira imiti yabyo tukabasha kubiha itsinzi yabyo wabuze abapasiteri nibuka ko hari imvugo zagiye zivuga ko mu bapasiteri dufite bahanura hari abahabwa imbaraga n'abapfumu zirahabwa kuko urumva umupasiteri ni nk'umuntu usanzwe noneho kugira ngo ahanure ibintu bikorwe bajya kudushaka nyine kugira ngo tumuhe iyo mitsindo yo kugira ngo avuge ibyo avuze bibe cyangwa se akakureba wowe agahita akubwira nawe akoresha imandwa z'umutwe kuraguza umutwe ko akenshi usanga se bagera mu nsengero bagasenya cyane abapfumu bakavuga bati ndashwanyaguza abapfumu nyine ni kwa kundi ni nk'uko padiri nawe ajya imbere akigisha kandi ibyo akora arabizi cyangwa se uwashinze iryo torero uri imahanga abaza uko inyungu ye numva ko ntiyaza kukubwire ngo nguko nguko umwe murakora ngo ni uguterekera ntabyo yavuga ahubwo aba barwanye kugira ngo mwege muyoboke rya deni rwose urumva ari nka wa wavuga gutya kandi ushaka abayoboke nta gundi nyine ushyiramo isanse nyine yo gushyiramo imana kandi abantu b'iki gihe sinzi niba ari ubujije cyangwa se ari gutekereza hafi ntabwo mbizi umuntu wese uvuze imana ahita yumva ko uwo muntu rwose ari igitangaza aba yumva ko akora byose hanyuma ntabwo turinjira neza mu bintu ukora turabisikemo mu kanya turebe ibintu byose uvura n'uko ubikora ariko hari inyito dufite mu rwanda bavuga ngo ibyo abapfu biribwa n'abapfumu abantu bavuga nta n'abapfu oya nyine aho ngaho babivuga ni ba bandi batemera cyangwa ba bandi mu by'ukuri wowe abakugana imyumvire yabo yifata gute abantu b'injiji oya ubundi reka nkubwire ubundi injiji n'ubundi pfa ari injiji kandi kera babiciye mu mugani bivuze ibyo bintu nuko nshaka kubimuriza n'imvugo iyo mu kinyarwanda kera ubundi kuraguza babita ngo ni ukwibariza kubaza noneho bakavuga ngo umuntu ngo ubu iyo umuntu apfuye ngo atabaza ngo iyo umuntu akuze ngo atabaza ngo afata anamenye rero umuntu ngo kugira ngo ajijuke amenye ibintu ibiri imbere kuri we ngo aba agomba kubaza ese ari umunyarwanda wavuze icyo gihe ko umunyarwanda agomba kubaza n'uvuze ngo ibyo wapfa biribwa n'abapfumu twemere uwuhe tuba rero reka nkubwire akubeshye ubundi abantu ba kera bakiriho n'ubu ngubu iyo batekereza kure abavuka ubu cyangwa se abaruhu ubu ngubu bareba hafi kubera iki abavuka ubu bavukiye muri ya sisiteme ivuga ko abazungu
bameze nk'Imana ari bo bantu bazima kurusha twebwe abirabura. Ukumva ko iby'abazungu bavuze aba ari ukuri. Nibamenye ngo se ko babivuze ari uwo mahanga. Wowe umunyafurika cyangwa se wowe umunyarwanda. Inyungu yawe ni iyihe muri ibyo bintu by'uwo muzungu? Kera baravugaga ngo nta n'umukobwa cyangwa se umusore wajyaga gushaka atagiye kubaza. Ngamenye ngo uriya mukobwa kuko nzabana nawe. Ariko n'ubu hari mu matorero nyumvaga bati mbere y'uko ushaka uzabanza ugende bagusengere baguhanurire. Ubwo bijya gusa? Oya, nari ibintu bibaho. Pasiteri niba afite izo mbaraga. Sinabihakana ko ashobora kugenda bakamusengera aho gusenga ni ukumuvanaho imyuka imuriho. Ntabwo ari guhindura rya geno. Sibyo? Ariko twebwe abapfumu nitwebwe nuza hano nkakuragurira zari ibigeno ryawe. Ndetse ubona amadivorose abaho cyane ndetse ugasanga umuntu ashakanye n'umuntu amaze umwaka umwe ibiri baratandukanye cyangwa se amezi atandatu baratandukanye n'iki. Hari igihe amaraso y'umuntu adahura n'ayundi. Cyo kubona igeno ryawe ni ryawe ukabona ntibiri buhure. Sibyo? Kubera iki kwa gutabaza. Kumva yuko nyine ngo abapfumu ari ibintu bibi bakora kandi nawe igisekuru cyawe nabo barabikoraga. Ahubwo ukabitera umugongo. Wabitera umugongo ukayoboka rya dini ry'abanyamahanga itaza kugira n'umumaro. Nicyo kibazo ubundi dufite nta kindi. Abariya bavuga ngo ibyo bapfumu bibona abapfumu ni babandi nyine babaswa by'abazungu bibarimo batazi ngo twebwe twaturutse. Ese kuko ukiri umuzungu wowe uri umuzungu. Kutumwira buri nyuma uramutera icyo ubundi. Kari cyo kintu abazungu baturusha buri abazungu baturusha ubwenge. Ngo baza bakagushuka ukayoboka ibyabo iby'iwanyu ukabitera umugongo. Bara n'umuntu washyizeho ngo made in Rwanda uriya muntu ni umuhanga. Tuteze iby'imbere iwacu mu gihugu nyine. Sibyo? Ariko ibintu by'abazungu byo ntabwo njya byemera. Njye nemera abakurambere banjye nkemera ko bagomba kumfasha mu kibazo cyanjye cyose. Kandi n'abandi bakabafasha ubashije kuhagera cyangwa se uwemera nzamufasha nk'uko nshoboye. Hanyuma rero nkawe kanyamahanga watubwira ubundi se watwumva ashaka kubaza ati uriya wabafasha iki ukorera iki abantu n'icyo ubasha kubafasha kugira ngo ibyo uvuga cyangwa se uko bapfumurira kubahanurira kubabariza abakurambere ubakorera iki ese umuntu ukugana ni uwuhe hano wowe abantu ufasha n'abahe ubundi njyewe abeshye uwushaka wese yashaka kutusobanuza yashaka ko tuganira kuri ibyo byose cyangwa kumenya n'ibindi bintu birenze nkubwira ukuntu ari igihe umuntu aba adashaka kwivuza ariko niyo nama akaba ayikeneye atarwaye ariko irabuze ukuntu ikibazo cye gishobora gukemuka agakenera kunamugira inama yaba ari mu Rwanda yaba ari hanze mbese aho yaba ari hose yamara kuri nimero ya 0786 386 869 tugwanye ni 0785 565 992 iyo nimero waba ushaka ibindi bisobanuro ibyo aribyo byose ibyo yambaza byose namusobanurira kuko mfasha benshi kandi mu buryo nshoboye nk'abahe nyine bafite ibibazo bimeze gute haba barozwe yaba ubutegano ubuherano ubutamikano ibyo byose ibyo dukora yaba yatewe n'abazimu haba ari iwabo cyangwa se abo bamuteje byose ndabivuga kuko abazimu bafatwa n'abandi bazimu ngo nyumuka mibi muri rusange uko yabimeze kose ubwo ni cyane twabaye uko aba uko no munsengero usanga abantu birukana imyuka mibi he munsengero barirukana aho kujya imyuka mibi ubundi itinya urusaku niyo mpamvu abantu bavura nkatwe tuba turanu hitaruye nta rusaku tuba dukeneye mu nsengero impamvu wumva ngo birukana imyuka mibi ntabwo ari kwirukana buri imyuka mibi ubundi cyangwa se abakurambere muri make banga urusaku iyo bagufashe bakugera mu rusengero mu mbaga abantu benshi y'amajwi yanyu yose ukuntu abangana na za roho zanyu naba yamyuka namwe bafite ko nta muntu uri umukurambere niwe bavuga ati reka tumureke bakaba bagiye ariko ntabwo baba bagiye burundu sibyo icyo mbakorera njyewe ndayihagarika ntiyongeye kugaruka burundu sibyo hari abibwe hari abambuwe gusingura ibibanza n'amazu bikagurishwa yaba iyo nyatsise ndetse ubwo ni nk'iki kudakora ngo ugire icyo ugeraho ariko ibyo byose biva hehe muri ba bazimu n'ubundi
batatuma ugira cyo mubigira ntuvuye kuko ni ko mwenda ubona umuntu akora arahembwa neza ariko nta kintu ntatera imbere eh ntatera imbere ya amafaranga akayafata mu mutwe bigata agahita hinduka akayakoresha ibyo atangunye kuyakoresha aho bagagurura ubwenya ruko amafaranga ageza gute yamushiranye akibaza ati amafaranga yange byagenze bite eh nkurabyishi ingo zatandukanye nazihuza nibyishi gusa nyine uwanshaka we yamamagara kuri nimero nyine natanze tukaganira ikibazo yaba afite cyose yaba ari hanze yaba ari mu Rwanda yaba ari mahanga ari igihugu ngo hanze hata nibaza n'ese umuntu ubu ngubu uri mu Faransa agukeneye wamufasha ari mu Faransa eh n'ese kuba mu Faransa si ku isi sare harano abakurambere baba batari se urura gakondo ye kubera akaba abari kumwe nayo akurura rohoye ikibazo rero mita ntekereza mita nibaza hari abantu bajye bavuga nk'ibintu abanyamadini abantu basengera abantu nabo sanga bavuga ati nzagusengera uri mu Faransa cyangwa sanga uri muri Amerika uri mu Bubiligi ariko oya kuko ntabigenza akamusengera bango yamusengera hari ikintu nabo nakubigenza hari ikintu njya nibaza mwebwe ngo tugeranye n'abanyamadini amadini yajeje ubundi ataraza ubundi twabaho dute Imana yacu yari iyi atari ibingi abazungu batuzanyemo by'intu zo kugira ngo twibagirwe imico yacu tuyoboke iyabo ibyo amadini ngiye sinjye byemera gukora amadini bose baba bashaka iki baba bashaka amafaranga amaramuko n'abayoboke rero sobonye aho umuntu amusengera ari mu gihugu hano ubundi ari hari amasengesho agenda mu mwuka ahubwo iyo nshobora kukuragurira nkavuga ati mu mazina yawe imigisekuru cyawe uri mahanga imirimo ifoto yawe hari imiti ntera kuri ya foto atamona roho ya iyo roho niyo noheza ikagenda none ikagufasha bya bindi ubufite nta muntu uburu mukurambere kuri we abantu hanze bagukenera niba bahari bagukenera baba bafite ibibazo bimeze ka gute bafasha gute abafite ibibazo by'abagabo n'abagore batandukanye cha kubahuza abo baroze abafite izo nyatsi ibintu nk'ibyo ngibyo nyine byo bikunda kuba biri abambuwe se abatabona abakiriya umuntu baroze uri mu Buholandi ushobora kumuvura gakira uri mu Rwanda gina mukize oya niye biwe ngombwa ari mutu ngoma kumushira nawe ajaje ariko mbonye tari ngombwa kuri nge buri ikintu ndi bugikore nta muti ndabimubwira uje vugisha ukuri ndabwira ati giciro cyawe ndagikora gukye muri ubu buryo ntiriwe nzi Nibwo umuntu ukeneye nabwo uramwe ukuntu bigenza ari ukuza cyangwa ari kugushirira hehe ku kigo cy'indege bakakugezaho ubwo nyine nabyo ni ibintu nkora ariko icya mbere ukamubwiza ukuri akamenya ngo ikibazo cyagize zakema kabiciye muri izi nzira ukanamusobanura n'uburyo kibigomba kurangira ahubwo iyo ubonye se umusaruro w'ibyo ukora buryo ushobora kujya mu bitaro runaka bivura mu bya kizungu bakubwira ati hano haje abarwayi ba malariya banaba twakijije aba haje abarwaye igituntu mu bitaro asukayemo abandi baratashye reka turebe wowe ishusho y'ibyo ukora n'umusaruro ugereje amaze gufasha ubona byifashe gute yenda nk'umukimwe dusinzwe kubura abandi nk'abantu nka 20 mfasha cyase mirongo itatu bigacamo wenda nabakugana bakuganya ariko se bigacamo bikagenda neza oya abo ngabo nkubwira nabo nkorera hakaba n'abandi baza bakavuga ati twebwe dufite ikibazo kinini iki nkavuga ati se bimeze gute nkabona iyo ndwara si iyanjye kuvuga ko atari kuvuga ngo iki kubona nyine iyo ndwara ntari buyivure wenda uri bujye muri centre de sante hari ibinyamora birimo n'ubujijano benshi bakara ubujijanye mbona ko ari ubujiji umuntu arwara malaria yamugeza kure atarasinze bakunda kurwara ati bandoze iyo zano rero nkabirebe nkabona ko atari uburozi nkureza kwa muganga yo gukora kwa leta tubyo Mwana magamba nawe yawivuza kajya nko kwa mwaka kujya ku murongo bahagwa kwa ritembo oya ngiye nabonye ngo gusa numva nabwara koko kuva nabaho sindarwara ntabwo ngiye kubeshya umwana wabo akurusa ajya arwara gose bujyaca he za ndwara se malaria ni iki oya byo ngibyo ni ya ndwara nimwe ibaho nari narwara ubigenza ute se cye ko imugura giye kubyara wenda nibwo njya kwa muganga ariko ngiye sindajyayo ariko yagiye kubura cyane uko abubaha abaganga oya ndabubaha ntange barananze reka baranze abaganga uko nkora baranze tubyo nabo baranyuba kubura kuri nyuma ndumuganga bagenzi wabo nge ubone uko akora mu kizungu nge ngakora mu kinyarwanda niyo dutandukanye hanyuma tudatinze kanyamahanga uratubwira hari uburyo abanyarwanda basanzwe bafata abapfumu nuko batinya bamwe nuko batekereza dusoza ikiganiro mbwira uko wumva wowe mukuri bakwiye kubafata bakwiye gufata abapfumu apfumu ni bantu ki bakwiye kubafata nk'abantu bameze gute ubundi njyewe kuri njyewe
uvuga ngo bapfumu ngo nabantu babi ngo bapfumu ngo nibisambo nuko nyine simpakane ko abantu batariho bajya yabandi ntihagiye icyo bakorera kuri njyewe nakubeshye abapfumu ni nk'abahanuzi nk'abandi nk'uko wajya kwa padiri ugiye gusenga ugiye gusaba ni nk'uko wajya kwa pasiteri ugiye kugira ngo aguhanurire byose aba ari kimwe twebwe ikintu turushaho bose ni uko tubashe kubona ikibazo tukabasha no kugishakira intsinzi yacyo sibyo njyewe nababwiye ngo uwashaka kunsobanuza aho yaba ari hose ku isi yose aho yaba ari kuko ntaho mezwa njyewe yamugara kuri 0786 386 89 ikiguranye ni 0765 5 6 5 9 2 uwaba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose cyose ari icyo nashoboye ndakubwira ko nagishoboye icyo nshoboye nkakubwira ko nyishoboye n'inzara nakinyuzamo hanyuma tugakorana nkagufasha urakoze cyane numva nagushimira kandi nkavuga ngo ibihe byiza ku mwanya waduhaye ndetse n'ibisobanuro waduhaye namwe murakoze